nzanira umunyu uze hano nakubwira. Iyo myunyu yawe namenya wayishyize he? Wowe umunyu se mutumye? Urashaka nguhe? Sako umagaze hejuru. Ndaca hehe zimi inzira nyine. Ariko mani, koko umwana na se barandumbiye pe. Akira dusangire. Ako se Mimi kankubaza. Iyo waraye simazi, none ubyukanye amacu. Uzi ukuntu waje umeze? Naje meze gute? Ukuntu waje umeze urakuzi? Ndakuzi. Sinizanye se. Ase ubwo wambaye? Hakuma nawe usigaye ugira ibintu by'amatiku by'iki. Nose urabona nambaye gute? Suko wajya wambara imyenda igukwira. None se unagiye kugura imyenda itanu? Suko wajya nagapira k'umwana w'imyaka 5. Mama nukazana amatiku ameze gutyo. Sibyo? Ese muri iki gitondo wambaye inkweto zifunze? Sugiye? Ndagiye. Ako se mama. Kundera byarakunaniye. Kundihira amashuri byarakunaniye. Ubugira ngo nkore iki? Nirirwane nawe ahangaha utetse gutya nanjye uragira ngo njye neka. Ako Mimi hari icyo ntaguhaye koko. Ubwo uratangiye. Mbwiza ukuri hari ikintu ntaguhaye. Mama. Hari ikintu nakwimye mu buzima. Mfite amafaranga hari icyo nakwimye. Mfite akazi hari icyo nakwimye. Mama ubwo nkubwo urijijwe niki? Nuko nambaye uyu mupira. Umbabariye koko. Ukareka kunkora ibi bintu. Ukambera umwana nk'abandi. Basi nanjye nkazashingira nk'abandi babyeyi. Byagutwara iki Mimi? None se mama bigutwaye. Kuba ndi kunywa inzoga, kuba mbyutse nambaye nkambara inkweto ngiye, ni iki kikubabaje? Uvuze? Ni iki kikubabaje muri ibi ngibi? Uzi kimbabaje? Mbabajwe n'imyitwarire yawe. Iyihe? Mimi koko imbere nkifite akazi cyangwa wanyishushanyagaho. Wanyishushanyagaho ntago nubundi wari mubi nkuko mubona. Ese ikintu gito kirahinduka. Nawe ugahinduka. Hey. Habaso mboze nicyo ngusubiza. Uri gutuma iyi nzoga yanjye ibiha. Uri gutuma ibiha. Basi wakambaye hafi. Muri iki gihe so ubona ameze gutya. Ukavuga ati mama nawe dore urimo urakura. Ejo uzaba ufite urugo. Ariko ntacyo bikubwiye. Gusa icyo ukora nukumbabaza. Nukumbabaza pe, nukumbabaza. Haba wowe haba so nta muntu mfite. Ibyangoye hari urabizi. Iki gihombo cyose niso. Urarinda unzanaho amakosa ya papa wamushaka gutamureba. Wari uyobewe ko afite ayo makosa. Ko ari ngiye uri kuza uyatora. Mimi urakoze. Bundi se utetse biki? Yarananwitse. Wanyoye amayoga si byuma. Ibyo nasize warayibiriye. Simbyutse nkabimena byapfuye. Bira ni ibiki watetse? Ni ibiki burabira birimo? Ntabwo ngo watetse. Ariko Mimi umva ndagiye. Savaje yawe shameze neza ndagukumbuye turabona n'irya ariko ko amezi 3 none si ubwo amezi 3 rumaze abanyiriho kuko
ariko Serine ntabwo ari rwibutso nawe urabizi. Ubu se ibyo rwibutsa nkora Serine yabinkorera ariko nawe ujye ureka gutebya mwana. Uri no guseka. Wowe wasigaraga umeze uteze? Abagore nimwe mwihangana kurusha abagabo wangu, wari ubizi? Mwebwe ibibera imbere twe bibera inyuma mwana. Akose udasha ibyo nawe urabizi kandi. Oya nanone ariko ni igihe kirekire, ariko bishobora no kwa mu kadomo ka nyamara. Niyo byaba iminsi 3 gusa umuntu yamaze gukura mesheke. Iyi 3 jours. Wewe ubuje kubabyihorera. Ni irungu nyine no kuza nkajya mu nzu ntavuga nawe nkajya mu cyumba njyenyine, mbese biba byambanye ni sereri. Ndakumva sweet heart, ndakumva. Ibyo umuntu kandi abikaruye. Shari ibyo bintu sinaguhakaniye koko. Shari ntabwo bindimo. Urimo urampushinga ariko ntabwo bindimo. Ntabwo bindimo rwose. Ubu se kuko nzahera hehe? Cyane birangoye. Ariko nawe ko ibibazo byari ibyanye inangi byanjye bikaba byaye dufite kwihangana. Erega ntabwo ari byo wenyine. Uri kubivuga rwose useka wishimye uri proud ukajya ngo nibindi yewe ukajya ngo biranyubaka. Chérie ibyo numva bikwiriye koko. Ariko nawe tekereza shyira mu bwenge. Urebe njyamye na Umulinga koko. Turimo dukora ibintu. Ni wowe uzi ko byoroshye. Ariko icya gikorwa nawe uraki. Chérie ntabwo mana yanjye. Reka nkubwire. Ongera igihe cyo kubitekerezaho. Nese basi mbigenze. Ubwo se ndahera hehe? Kuko mana yanjye. Herego uri kubivuga uri très sérieuse. Ubwo no kuvuga ngo ni must kubikora. Sweet heart. Ntacyo ntakora ku bwawe. Nubwo kira kintu kingoye ndafunga amaso. Ariko ntugire ngo mbikoze binshimishije. Ntabwo nishimye ariko ntabwo nishimye pe. No guhumiriza nkabikora nk'uri kumwe umuturi usharira. Ariko byose ndabikora kugira ngo mushimishe, ntabwo ari ibyishimo byanjye. Sawa urakoze. Thank you too. I love you too, baby. Ibi bintu koko
ibintu rwibutsa ariko mpatiriza kuko mbigenze ni ndumva nawe nta kiriho nenda ngo ungurize none ndumva nawe ntacyo urakoze ubwo turatuvugana muraho neza Kayite ewe ni dini umva reka nayo guca ku ruhande rwose ibindi turabivugana nyuma wangurije 10,000 wakabyara 10,000 byonyine uhagaze nabi nta kundi nari nyakeneye ugize icyo uronka wambwira oya ntakeneye bya 5 nta kibazo saa ntari urakoze numvishe uri gusaba amafaranga hase wabaye iki kugira ngo ukene ndananiwe tumva nenda gupfa baba we ariko mimi pe uranze wijanditse mu nzoga uranze neza neza umbanye ndi wumva baba we ndi gushya wana niba washyaga bikagira mana we mimi nukuri imyitwarire yawe irimo irashisha ku buryo ndimo gukeka ko ejo uzanzanira nini nutaza n'indi uzazana sida reba hamanywa ageze wampabare wa mukecuru uzi ko ndi gusinzira mpagaze igiza umenya wananyoye n'itabi ntabwo akira girayo ubu umenye iri cupa koko waryishyura numvishe uri gusaba amafaranga mimi Imana imbabarire ko ndumva ngiye kukubyaruka ndumva kuba wakwitwa umwana wanjye igirayo ndagukubita urushyi igirayo mana we wa mubyeyi nubwo uri kuvuga ngo urambyaruka nanjye ndakwanga ubu ibaze ibintu bibaye aka kanya gato kubera ko farumasi yanjye yahombye gusa kubera ko nta kazi nyigifite kubera ko sigaye nirwa nicaye hano yahombye uri he ubona najya basi warebaga hehe inshuti zanjye zirwa zivuga ngo twarakennye twari turi abakire turakina uba wumva utari konsebye bundi bakoze ndimo guhiye akira ndakuzaniye watuma nanayikumenaho ibyo fata nasore njye ndimo ndaguza amafaranga ngo tubone icyo turya nijoro nkumbi wowe rwose ntacyo bikubwiye mbese niruka kurya iwawe ryari mama harya ngo nguhaze ngo amashumba n'umuceri upfa bingeze aha uza babibuze bingeze hano ubu hari abantu bakirya umuceri n'amashu mimi hari uko mba ntagize koko mana we n'iriya nzu nuko barayigusohoramo aho bukera tumva uko bwije nuko bukeye urasaba amafaranga kubera inzoga ufite nta nubwo uzi ko ariho uhagaze kubera ko zakurenze ziri no mu mutwe urimo uranywera imbere inzoga rwose nta n'isoro ufite mbese nakwiye kuri iyi saha kuri uyu munota umbabarire kuko kwitwa mama wawe birantera isoni nushaka nawe ugendana nabo ntuzongere kuvuga ko ufite nyina
ujye uvuga ko ufite so kuko so muri bamwe soni ngenda handa gusa amafaranga ndahomeze nabi umva numvisha ufite ibibazo by'amafaranga ngewe ariko mwana iki ni ikigeragezo senyamusubize nari nyakeneye kereka nyabingi nari nyakeneye ntabwo nayirengeshwa umwana na se barananiye ndahumeka ubusara y'umukungu mahanga muraho ari gushangarutse gusohoka nyine urabyumva kwisohokana nyine yaba ari ikibazo gikomeye cyane ndagukumbuye cyane ntabwo wabyumva ubuse nuza tuzasakira hewe tuzashaka nta kibazo uzanzanira iki se baby reka nze ndaguhamagara muganga muri nga ese ufite ikihe kibazo Umulinga uratwite umutima wanjye uraremerewe